priya buriya safi yazanye mu gatotsi ga nako ni igitotsi gikomeye cyane hagati yange na mu mashafi na mu masafi nawe yabyibigiramo uruhare nibyo byakuturuye zira ntunganya zose akakavuye wagiye wumva ndetse ku ruhande rumwe njye mvuga ko nawe wabigizemo uruhare nubwo ntararumenya neza nuko safi ni umuhungu wanjye mwemera nk'umwana w'imfura yanjye twararuhanye mu buryo bushoboka bwose namukoreye ikintu cyose cyashobokaga mu bwana bwe kukiranga bageze hariya nawe nzi ko yabikwemereye imbere ya kamera igihe kinini twagiye duhora nagiye mu mazi niba hari icyo yamburanye akubwira ko ari ntacyo ahubwo we yagusabaga iby'ubu nyine yansabaga iby'ubu iby'ubu rero aho byari bigeze yarageze igihe cy'uko we ubwe yakagombye kuba abasha kwimenya sibyo kuko namwubakiye ubushobozi mwubakira uburyo bwo kubaho bushoboka nubwo atabukoresheje none se keza sinzi impamvu ukunda gutsimbarara aho ngaho niba ushaka kunyumvisha wenda ko mbeshya sinzi impamvu mugwe ntago muzi icya kabiri umunsi wa none ahomba ubu ngubu safi ntagahazi mbanze mbikumenyesha safi ntagahazi ahuba ubu ntagahazi iyo uza kungwenda ko twahuriye kuri uwo mugore byari kumvikana kubwira cyo nubwo wagize uruhare mu kudutandukanya na mama Shafi sibyo icyo wenda ikintu uzamfasha sibyo ni ukuduhuza kuko icyo nashaka kukubwira uyu munsi wa none Safi tumaze kunaniranwa na mama Safi nkabona ibintu bitarimo kugenza neza nkabona ingaruka byageze kuri njyewe urumva nihaye intego y'uko ngomba gusubira mu bana banjye nzi twese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe ndabasuhuje kandi nkomeza kwifuza kugira ibihe byiza aho bana natwe umunsi ku wundi wowe ugira inama batuha twaganirije muri comment ndagushimira cyane inama zanyu hari abo zifasha mu buzima busanzwe ndo ni by'agaciro kuba mutwereka ko mubana natwe umunsi ku wundi rero uyu munsi hari umubyeyi nongeye gushaka kuganiriza papa Safi ngira ngo muramuzi ntago nirwa mubabwira haraciyeho iminsi tutaganira rero uyu munsi navuze ntiko haciyeho iminsi nshaka kumuganiriza kugira ngo tumenye uko ameze amakuru yo mu rugo ngira ngo derukana mu bihe bya Safi n'umugore n'abana kumvikana byanze ariko bafata umwanzuro nk'abantu bakuru Safi afata umwanzuro ko agiye kwimenya ku giti cye rero navuze reka muganirize tumenye uko ameze tumenye uko madamu mukuru ameze tumenye mbese famiye nk'uko twifuzaga ngo famiye tuyihuze amakimbirane mu muryango avemo uyu munsi byarakunze cyangwa hari ukundi byagenze niyo mpamvu rero nifuje ko nganira nawe kugira ngo tumenye niba hari aho byapfiriye tubigorore niba bimeze neza dushimire imana papa Safi tuguhaye ikazi mbo murakoze cyane umeze uteze ni amahoro iminsi myinshi mbona imyinshi ariko none si myinshi cyane akazi kabaye kenshi nta bidasanzwe kuboneka ntabwo bicyoroshye oya biroroshye ubu guhamagara ati weekend itaha cyane weekend itaha nkabona byabaye bibiri ni ikibazo cy'igihe ntabwo ari njye ikibazo cy'igihe rero nizere ko uyu munsi noneho ntakuvangiye oya nta kidasanzwe urabizi ko ngira ngo tumaze kuba inshuti noneho ntabwo bikiri bibi cyane ntabwo bikiri bibi cyane nta n'ubwo bigeze bibaho bibi kandi uyu munsi ariko ndabona wabaye imfura cyane oya ariko ndabisanganywe buriya sinzi wenda ukuntu nyumva cyangwa se ukunzi ariko buri uko tuzagenda dutindana ushobora kuzasanga ndi umugabo mwiza kuri rwose ushobora kwifuzwa n'umuntu uwo ari we wese ako kantu ni sawa yego rero impamvu rero nyamukuru wenda yatumye nguhamagara hari ejo bundi hari ikiganiro Safi yakoze kuri cano avuga urumva tuzi ko ufite abagore babiri nta nubwo njya kwinjiramo ngo batunze cyangwa bimeze bityo wenda turaza kubivugaho nyuma ariko ikintu nyamukuru cyatumye nifuza ko tuganira urabizi iyo ikintu kivuzwe kiba ari ukuri cyangwa se atari ukuri Safi rero hari ikiganiro yakoze avuga ko washatse undi mugore gikora iki kizungerezi rwose cy'ikiyobe gitukura naramubonye arabisobanura avuga ukuntu nyine ngo wigiye mu gushaka undi mugore y'amafaranga yose uyamarira mu bagore mbo rero naravuze ati se ibi bintu kuko papa Safi yabikoze nibwo nagize amatsiko ndavuga ati umunsi nakubonye nzakubaza twumve koko ese koko uracyakomeje uri umusilamu se uzashaka abagore batanu bimeze bite niko kuvuga ati nzakubaza utubwire kuko niba ari byo tuza twishimire ku muryango waguka mbo icyo kiganiro nanjye ndacyumva ntabwo nari nakireba
na Safi ntacyo nigeze akimvugishaho n'uwo bagikoranye nta muri make mbese nta makuru mfite wabimbwiye kuri phone umpamagara unsaba umwanya nkubwira ko byazaba byiza duhuye ukampaye makuru neza ntabwo nigeze nyakurikira ntabwo nigeze mbasha kubona umwanya wo kuyakurikirana neza rero ngo menye ibyo ari byo ariko gusa ntekereza ko uriya muhungu mwamenyanye mbere yuko tumenyana nge nawe yego sibyo hari byinshi yakumbwiyeho bimwe na bimwe ari ubimbwiye ntekereza ko hari na byinshi ashobora kubera kubwiye utambwiye sibyo abyo yes ngo bibaye ari nka byo byaba ari byiza ariko Safi nubwo icyo kiganiro yakoze ntakirebye nkaba ntaranacyumva ngo wenda nkurikire ibyo yavuze ariko icyo nakubwira cyo nuko duherukana nge nawe na Safi na mama we numva ari bwo duheruka guhurira hamwe ni nabwo duheruka guhura ni nabwo duheruka kuvugana na Safi icyo gihe ndabyibuka yes nibuze icyo gihe nibwo mperukana kuvugana na Safi ni nabwo mperuka kubonana nawe imbona nkubone ndumva ntanabeshye hari kuva twatanuka ntagarampamagara sibyo ntabwo murongera kuvugana ntabwo turongera kuvugana gusa mba numva nshaka kumuhamagara ariko numvaga nshaka kumuhamagara tumaze guhura tukavugana cyane cyane ko wambwiye ko nicyo kiganiro mwagikoranye yagikoranye nundi ubwo nari mara kugikurikirana nzamuhamagara mubaze se uko yabitekereza ariko icyo nashaka kukubwira cyo nuko Safi ni umuhungu wanjye mwemera nk'umwana w'imfura yanjye twararuhanye mu buryo bushoboka bwose namukoreye ikintu cyose cyashobokaga mu bwana bwe kukiranga bageze hariya nawe nzi ko yabikwemereye imbere ya kamera igihe kinini twagiye duhora nagiye mu mazi niba hari icyo yamburanye akubwira ko ari ntacyo ahubwo we yagusabaga iby'ubu nyine yansabaga iby'ubu iby'ubu rero aho byari bigeze yarageze igihe cy'uko we ubwe yakagombye kuba abasha kwimenya sibyo kuko namwubakiye ubushobozi mwubakira uburyo bwo kubaho bushoboka nubwo atabukoresheje none se keza sinzi impamvu ukunda gutsimbarara aho ngaho niba ushaka kunyumvisha wenda ko mbeshya sinzi impamvu yes niba ari ibyo rero byiyekirize gutyo kuko nge ndabizi na wenda uzayimubaza ku giti cye azabikubwira icyo nakubwira rero nakumenyesha ko nuko kuva twatandukana na Safi ubwo twari turi kumwe hari ibyo twaganiriye uriya munsi bitari kuri kamera sibyo mwereka inzira y'ubuzima uburyo agomba kuforoma ubuzima bwe n'umugore we n'umwana we sibyo na mama we ndetse na mama we mbo kuba yaragiye agakora ikiganiro hirya akawumvikanisha uburyo ndi mubi sibyo uburyo namuhemukiye we icyo namusaba nuko nshimira ibyo namukoreye sibyo ibyo ntaramukora ntabwo yakagombye kubingahira kuko ntagaze ibiri imbere sibyo niba we mwaravuganye rero wenda wambwira iki akari ku mutima we cyangwa se icy'umutekerezaho cyangwa inama wamuhaye nawe uburyo yabisobanuye wowe n'uwo mugore uwo mugore yashatse gutereta ngo Safi uwo mugore uwuhe uwo mugore yavuze nyine wundi ufite wenge mfite yigo utari mu mashashi se nundi oya ni mama Shafi ntago abirebye neza zo kwitegereza neza kandi arundi uyu zo kwitegereza neza unabisubiremo ntago Safi ibyo yabikora ntago se ngo yasanze umugore ngo yasanze mu rugo hehe iwawe ahagana hehe n'uwose nahaze Safi nyine nahagana harwo haganaye iwawe ndahaze nagira ngo uzambarize Safi nahagana he yansanze cyangwa n'uwo muntu bakuranye ikiganiro tumuhubwo ubutumwa azamubaza aho yansanze ari mu rugo ngo niho uwo mugore yaje none uwo mugore ngo yashakaga ngo yaje nk'umushyitsi yasanze nk'umubahure nk'abashyitsi se yasanze tubana umugore yaciye kuri Safi amwigiraho inshuti uwo mugore nyine ibintu by'abagabo areba arabyumva ni ukubona uramuzi arazwi nta muntu utamuzi yigeze kuza kuri kamera avuga ibintu bw'ibyo by'abagabo nyine nk'ibyo baramuzi noneho uwo mugore ngo aza mu rugo iwawe akurikiye Safi aje kureba wowe ahubwo ahasanga na Safi bivuze uwo mugore afite amakuru ya Safi azi ko ari n'umuhungu wawe ashaka Safi nawe agushaka Safi ngo aratungura ngo kumubona ngo mu rugo ngo umugore we kagushaka umugore w'ikiyobe rwose w'inzobe ufite amaso agufi ayo makuru rero ntabwo nyazi ubwo ndibaza uwo Safi se yarakubeshye nimvuga ko yambeshye ntabwo ndaba mbeshye kuko icyambere uwo mugore ntabwo muzi wa gatatu
nyine cyambe nibyo nibyo nkubwira icyambere uwo mugwe ntago muzi icyakabiri umunsi wa none ahomba ubu ngubu Safi ntagahaze mbanze mbikumenyesha Safi ntagahaze ahuba ubu ntagahaze iyo uza kungwe no ko twahure kuri uwo mugore byari kumvikana ngo huba ntago byashoboka urumva rero cyo ni kinyoma cyambaye ubusa ntago twamenye impamvu urumva impamvu iki ntago mbizi guko nange ahubwo biratuma wenda nimva nitumva muri kino kiganiro tumaze gutandukana nshobora kumuhamagara nange nkamwibariza sibyo nkamubaza uwo mugore wari we cyamuteye ibyo ngibyo ntago nkize kuko niba nkubwiza ukuri ndakubwiza ukuri ntakubeye ubwo duheruka mu kiganiro nge nawe na mama we n'umugore we n'umwana we nubwo duherukana na Safi ariko ubwo nta wamenye ugafite impamvu yabibeshye ufite impamvu ntago nyizi ariko Safi mwemera nk'umwana wanjye nawe arabizi ntago yampamagara ngo ndeke kumufata nta nama ya nyakanye ifite ngo ndeke kuyimuha ariko icyo nakubwira cyo bibaye ari ibyo nge ntago ndibuhagare kuko ikiganiro nta gikurikira ariko ntago uze kuza kureba ndaza kukikwereka nidusoza mbo waza kubikambira na cani yariyo ariko ntago bishoboka hanyuma uyu munsi wenda Safi we birumvikana ko yagiye n'umuryango we bari ari kwimenya n'umugore n'umwana hanyuma mama wa Safi we haraga kuri wabuzi kuko biri kose niba Safi waravuze ati n'umugabo n'umugore n'umwana ajya kwimenya kuko biri kose umukecuru urabibona ko ese ndatapfa kuvuga ati ngo mukecuru nawe niyimenye uyu munsi hari amakuru zi ya mama we hari se muravugana cyangwa nawe watereye uravuga uti nawe bo amakuru ngomba kumenya uriya mukecuru ngira ngo mwagize igihe kinini cyo kuganira sibyo mwaraganiye ndumva hari uburyo bwinshi wagiye umusuramo nanjye ntamenye cyangwa se nkagenda nyimenya biciye ku bandi ariko icyo nakubwira cyo uriya mukecuru araho iyo hari ikibazo kirimo kubindeba cyangwa kubyo nshobora gukoraho afite uburenganzira n'ubushobozi bwo kumpamagara akambwira ati papa Safi afite ikibazo iki n'iki iyo ari igishoboka ndagikemura iyo atari igishoboka ni nk'uko nazo nkakubwira ndashonje nari nta biryo ufite ntabwo uzangabura kuko nta byo uzaba ufite ariko ubifite bangaburira nanjye yampamagaye hari icyo ndi bumufashe ndamufasha ariko yego n'umutaramutereranye ariko nta kumuterana ushatse kuvuga ntago njya nsobanukirwa uko ariko uriya nta wundi muntu afite ese kuki unyuta yumvugira kuki igihe cyose ntago nayo numva ubatumira ubambazaho uyu munsi ntawe natumiye ariko impamvu wowe uri umugabo kandi bavuga ko ufite n'amazu nyine barabivuga ariko se wowe warabikuranye usanga ari byo ndagira ngo iryo sesengura uzarikore kuko hari ukuntu abantu bashobora kugushakaho impamvu no gushaka kwerekana isura yawe ndagira ngo iryo sesengura uzaryikore urebe kuko niba papa Safi arimo kurya abana ku byo afite sibyo ndagira ngo wowe ujye mu isesengura nawe uzikurikirane amakuru sibyo uzamfashe ndagutumye nagoranya gucunga imitungo y'umugabo kandi mbiguhere uburenganzira biguhere uburenganzira hanyuma ubuzima bwawe aka kanya mubyanye n'urugo aho kuba uvuze ko aho wabaga Safata ha aho basafata hazi bivuze ko uba ahandi hantu hatari mu rugo rwawe urashaka kunsura ntanagusura rero bitwaye iki se uyu munsi rero papa Safi ari kubarizwa araba abakwa mama Shafi uracyaba muri ghetto bimeze bite ghetto sinzi ahubwo icyo kibazo bari kuzakimbaza mwafashe gahunda yo kunsura oya ntago nafite agwa byo gusura ntaza aho utuye urumva we tubwire urugo rwawe wasubiye mu rugo kuko urabizi ko twaherukanaga mama Shafi mutari kumwe waragiye nawe yaragiye aka kanya byaje gukunda biracyanze mbo ukuntu byagenze cyo nakubwira cyo ndere ka duhere kuri Safi turakomeza tujye no kuri mama Shafi dutandukanye na Safi twatandukanye dusa nkaho twanzuye umwanzuro ko Safi agomba kugenda kimenya n'umugore we n'abana be no mu bintu ngusaba ugomba kumfasha muri kino gihe mu buzima ndimo nuko ugomba kuzongera kwirinda kugaruramo Safi ugomba kuzarushaka Safi ku giti cye na mama Safi ku giti cye
nanjye ukazajya ushaka ku giti cyanjye umbaza ibindeba icyo gukora nihagira umuntu ukuntumaho muri abo ngabo sibyo nihagira umuntu ukuntumaho wenda ko yambuze bwo sava umwana wanjye ndabyemera nzakwitaba nzanakubwira amakuru yose uzabukeneye ariko kubijyanye no kumbaza ngo Safi abayeho ate Safi ni umugabo ufite urugo rwe sibyo ni umugabo ufite urugo rwe ushobora gutunga umugore n'umwana ndetse akongeraho na mama we ndetse na papa we ushobora kumutunga birashoboka sibyo ubwo rero numva kubijyanye na Safi ubwo bijyanye none ubwo n'urugo rwanjye uko mbayeho basha ku niba waratashye niba utaratahura ikiri mu kwibana ndi mu nzira niba wenda izo nkuru utaruzize ariko ndi mu nzira ndi mu nzira yo gutaha iwawe yego kuko buriya Safi yazanyemo agatotsi ga nako ni igitotsi gikomeye cyane hagati yanjye na mama Safi na mama Safi nawe yabyibigiramo uruhare nibyo byakuturuye zira ntonganya zose aka kavuye wagiye wumva ndetse ku ruhande rumwe njya mvuga ko nawe wabigizemo uruhare nubwo ntararumenya neza ntacyo ntago mborana rwose kuko byararangiye ariko nzagushima cyane ni wongera kugira mu ruhare ni ukuvuga ngo uko mba kubwiye ari batatu nawe urimo bari mu bantu bantandukanyije na mama Safi bagutandukanyije nawe yes nawe numfasha rero ukazongera ukamuzana mama Safi uzaba unkoreye cyane nzanagushimira kumugaragaro nibiba na ngombwa nzanakwitura hanyuma kuvuga ngo bagutanyundukanyije nawe kandi ari wowe wavuze uti ngo wari wagiye mu kazi urumva ibyo uvuze ko ntacyo ubwo ari kubivuze ariko nanone umuntu yakibaza niba kuki uvuze ngo biri uri mu nzira ujya mu rugo iwawe ese mu rugo iwawe hari uhakwirukanye cyangwa warahukanye ko tuzwahukana abagore waba warahukanye se mama Safi yarakubwiye ati ntuzongere kungarukira iwanjye mbona simbizi urabyita uko byumva cyangwa tuzaguherekeze tubere nk'aba murashaka kunyura ese ubwo tubyita iki ni ukuvuga noneho ubugeze ku rwego rwo gucyura warahukanishije noneho ugiye gucyura kandi wivuga nabi oya ntago ari ukuvuga nabi oya ntago ari ukuvugana nabi ntawagukuye nase nyine nagukuye kwa mama Safi nge ntagukuye mubyeyi ariko nawe wemeye ko wabigizemo uruhare nta narwo nuko nanze ko tujya kubibura tutabisubiramo ariko ntaho hari nabigizemo wewe waraje uratubwira ati nagiye muri misiyo ugiye muri misiyo ntiwasubira mu rugo iwawe mama Safi ese iki ese ikintu kikubwiye ko ntari mu rugo iwanjye ni igiki kandi ariko uvuze ngo uri mu nzira ujyayo nokuvuga ngo impamvu mbikubaza wani ushaka kuvuga atari kuyu mukobwa uhora utwinjira mu buzima si uko binjirira ahubwo urabizi bimwe byaba Safi hari uko byagenze mu mbaraga nkeya twagize twaragerageje bimwe birakunda ibindi biranga kuba rero nifuza kumenya amakuru yawe na mama Safi nabyo si bibi ariko unabishatse nta nubwo wayamba kuko nta nubwo aragahato kuganira mbo ntago nzi nagira ngo numve niba ucyubuse urugo rwawe na mama Safi ukora bizi ko mama Safi byarangiye ese na mama Safi byararangiye bimeze gute nibyo nabazaga mama Safi ntago byarangiye kuko mama Safi afite abana batoya ibyo ngiye byo urabizi agomba kubera mama nanjye nkamubera papa cyane sibyo niba abana rero ngomba kubabera papa na mama Safi akababera mama ntago byarangiye nta nubwo bizarangira nibya mama uyu munsi rero ubwo ni ukuvuga ngo naguri wawe ushaka gusubira iwawe ariko ni nabyiza gusa niba ngo uzatubwire tuguherekeze nupanga gusubira mu rugo gusubirayo nta nkunga zindi nkeneye ntabwo nkeneye inkunga yindi yo kuvuga ngo uzamfasha sinzi ikintu wamfasha icyo ari cyo wowe ubufasha wumva wamba ni ubuhe si ukuguherekeza se uzamperekeza se ntabwo nsobanukirwa uko uzamperekeza mbo gusa icyo nakubwira cyo wenda icyo nakubwira cyo nubwo wagize uruhare mu kudutandukanya na mama Safi sibyo icyo wenda ikintu uzamfasha sibyo ni ukuduhuza kuko icyo nashaka kukubwira uyu munsi wa none Safi tumaze kunanira mwana mama Safi nkabona ibintu bitarimo kugenza neza nkabona ingaruka byageze kuri njyewe urumva nihaye intego y'uko ngomba gusubira mu bana banjye
nihaye intego ko ngomba gusubira mu bana banjye Safi na Mureze yarakuze ubwo rwikirikiyeho nuko ngiye kurera barumuna be ubwo rero ndi cyuzamfasha mbo papa Safi na mama Safi ntago turavugana cyane cyangwa se wenda ngo nyere ku mujinya agire gute ariko nizera ntashidikanye ko bizagenda neza kandi bigakunda reka tubyizere ikindi kandi Imana ibijemo wa mugani njye ndifuza kuzakubona umunsi umwe tuvuga tuti tugiye gusura papa Safi urabizi ko niwe tutarahagera tugiye gusura papa Safi mu rugo iwe tuganire nawe n'abana bimeze neza icyo gihe rero nikigera urumva bizaba ari byiza ariko nyine uwo munsi urumva kuko kuva twahura ntituragera iwawe turabyumva gusa ariko uko biri kose ikiza nuko hahaje nashaka kugera iwanjye harahari rwose ndashaka kujyana abatumye niba mukabitunganye bikunze neza nzabatumira mu gisure sibyo ku buryo ntekereza ko nibi nakunda uzaba uri umuryango mwiza kandi ushimishije kuko niyo ntego mfite nanjye tureba abana mama Shafite umurebe mwiyunge kuko mwari rwose byabimeze neza sinzi ahantu byapfiriwe na mama Shafite kugira ngo mugire ikibazo ntago hari ibyo yamenye ariko hari n'ibyo itamenye ariko nizeye neza ko bizatungana bizagenda neza urumva rero rwose buryo ikintu cyiza tuba tuganira ko buye tujye tuganira tunubaka tunavuga ibyubaka icyambere ni umuryango kandi ni byiza ubwo ugarukiye abana bawe ukavuga uti ngomba gusura kandi rega buriya usibye no kubagarukirana nubwo nigeze mbata sibyo ese ubu ntamezi atanu ashize mutabonana ntago bishoboka igihe duherukana byarira oya ntago amezi atanu ntago byako oya nta wowe ibyo nibyo urimo kubara kandi urabibara nk'umuntu udahari sibyo ibyo ngibyo ni amakuru wahabwa na mama Shafi sibyo bigira impungenge nanjye ntago nabataye mba ndi hafi yabo rero reka dusoreze hano wa mugani ugire ujye kwikorera ibyo ukora kugira ngo tubashe kugira ngo nkurekure ubwo rero tuzakora mu kiganiro cy'ubutaha ariko niba hari icyo wifuza wumva hari icyo wifuza kubwira abantu wagira icyo ubabwira hanyuma tugasoza cyangwa ijambo wabwira Safi cyangwa ibyo wabwira mama we tugasoza wowe icya mbere ni ukubabwira bagakomera Safi nawe akaba umuntu w'umugabo nicyo n'uyu munsi wa none nkimubwira kuko igihe azaba ari umugabo nanjye ubwanjye bizanshimisha nzashimishwa no kubona ari umugabo kandi ari umugabo wubaka ari umugabo wo ku rugo rushobora gufasha umuryango nicyo ngicyo muramwifuriza agutumira ati papa nsura cyane nanjye ushobora kumutumira nk'umuntu w'umugabo nicyo ngicyo murakoze cyane reka mbashimire mwese mwadukurikiranye ni kuri Kiza TV show nk'ibisanzwe mwese mwatanze umusanzu kuri uyu muryango kugeza umunsi bakaba bameze neza ndabashimira byose uri mu kiganiro cy'ubutaha